Mahoro mwese muteza amatwi imboni mano yo kuri uyu wa gatandatu tariki 16 z'ukwezi kwa kane mu 2019. Reka ntangire iyi mboni mvano y'uyu munsi nihanganisha abagizweho ingaruka na genocide yabaye mu Rwanda muri 1994. Imboni mvano rero yibanze ku bwigenge bwa Rwanda muri 2025 ubwicanyi bwakayobora. Nta gushidikanya ko Leta y'u Rwanda yakoze ishoboka kugira ngo yunge Rwanda mu bikorwa ikoze harimo no gushinga komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge. Ariko hari n'imiryango yigenga cyane cyane igendera mu iyobokamana nayo nyine yafashije muri icyo gikorwa gikomeye cyo gusana imitima y'abagizweho ingaruka nayo mahano. Icyegeranyo cy'ubushakashatsi ku gipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge cyakozwe na komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda cyasohowe mu mwaka wa 2015 igaragaza yuko abanyarwanda bagera kuri 92 n'ibice 5% bemeza ko umwe n'ubwiyunge byagezweho. Abanyarwanda bavunye n'impuguke zakoze ubwo bushakashatsi bavuze yuko babanye mu mahoro n'ubworoherane. Icyo cyegeranyo cyavuze yuko ubumwe n'ubwiyunge butaragera ku 100% kubera impamvu zitandukanye zirimo ingengabitekerezo ya genocide, ibikomere byayo, ubujiji, ubukene, irondamoko n'ibindi. Ubwo bushakashatsi bwavuze yuko abanyarwanda bagera kuri 97% bemera ko ubwiyunge bwongereye imibanire, naho abarenze gato 83% bemera yuko abakoze genocide n'abayikorewe biyunze. Ubwo bushakashatsi bwanagaragaje ko abanyarwanda barenga gato 22% bemera ko hakiri abantu bashobora gukora genocide. Ariko hari abanyarwanda bo mu duce tumwe nka Burera, Kayonza, Kamonyi, Musanze, Nyamagabe, Rubavu na Rutsiro bemeje yuko genocide idashobora kongera kuba mu Rwanda. Ibyo nibikubiye mu bushakashatsi bwa gatatu ku gipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda. Ariko hanze y'u Rwanda hari ababibona ukundi banenga imikorere ya Leta y'u Rwanda mu gusana imitima y'abanyarwanda berekeza ku bumwe n'ubwiyunge. Kugeza ubu hari amashyirahamwe abiri yatangijwe n'abanyarwanda atemera ibikorwa n'u Rwanda mu kugarura ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Twavuga komisiyo Ukuri Rwanda iyobowe na Jonathan Musonera na Theogene Rudasingwa n'abandi. Mvuze abo babiri kubera ko aribo bashinze umuryango bamaze kwitandukanya ibintu kandi bazuhare mu kiswe nyambe kubohora u Rwanda. Harimo ibuka usenyose w'ibyanze neza ijana wabaye umushyirahamwe w'abanyamahanga Leta yiswe Leta y'umwe ishinzwe genocide ikimara kurangira. Imvura imvano yabaza icyakorwa kugira ngo ubumwe n'ubwiyunge bugerweho 100%. Iyo miryango iri hanze y'u Rwanda ishingira kuki iyo inenga ibikorwa bya Leta y'u Rwanda na komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge? Abatumire bacu ni Bishop John Rucyahana, umuyobozi wa komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda, Jean Marie Vianney Ndagijimana, umuyobozi wa Ibuka Bose Rengera Bose, na Jean Paul Samputu, umuhanzi akaba n'umucikacumu wigeze guhabwa igihembo n'umuryango w'abibumbye kubera igikorwa cy'ubutwari yakoze amaze kwiyunga n'uwamwishe. Samputu kandi akoresha ubuhanzi bwe mu gushishikariza ubwiyunge anamenyesha amahanga ibyabaye mu Rwanda. Iki kiganiro mwagiteguriwe kandi murakigezwaho na Ferenga Kwaya. Samira na radio yacu dukunda cyane BBC gahuza miryango. Reka dutangire ikiganiro cyacu duhereye ku ijambo rya Perezida Paul Kagame yavuze ku munsi wo kwibuka umwaka wa 2025 genocide ibaye mu Rwanda. Our bodies and minds bear amputations and scars, but none of us is nubwo imibiri n'ibitekerezo byacu byakomeretse bikomeye, nta n'umwe muri twe uri wenyine. Bashiki bacu bahindutse ba mama, abaturanyi bahinduka ba marume, abanyamahanga bahinduka inshuti. Umuco wacu wabyaye umurunga w'ubumwe, byombi bikaduhuza kandi bigatuma tuba bashya. U Rwanda ni umuryango. Iyi niyo mpamvu tukiriho nubwo twanyuze muri ibi byose. There is no way to fully comprehend, nta kuntu twashobora kumva bihagije ubwigunge n'agahinda abacitse gicumu bafite. Nyamara tubirengaho tugakomeza kubasaba kwigomwa ibishoboka byose kugira ngo igihugu cyacu kibone ubuzima bushya. Byasabye ko amarangamutima yacu tuyashyira ku ruhande. Hari umuntu wigeze kumbaza impamvu dukomeza kwikoreza abacitse ku icumu umuzigo wo kudushakira ibitwomora. Ni ikibazo cyari kigoye,
ariko nabonye ko igisubizo cyoroshye abacitse ku icumu nibo bafite icyo basigaranye cyo gutanga ni imbabazi zabo abantu bacu bakomeje kwikorera imizigo iremereye kandi bakinuba gake cyangwa ntibaninube rwose ibi byatumye tuba abantu buzuye kandi bunze ubumwe kuko byigeze kubaho ikindi gihe mu myaka ishize ubwo twibukaga umwana w'umukobwa yaraturijije kubera umuvugo we yagize ati hari imvugo mu Kinyarwanda ivuga ko Imana yirirwa handi igatahi Rwanda hanyuma arabaza ati Imana yari he muri ya majoro y'umwijima muri genocide urebye ku Rwanda rumeze ubu bigaragara neza ko Imana yagarutse mu rugo kandi je kuhaguma kuko byahoze that God has come back home to stay as we had earlier. To survivors, we can only say thank you. Kubacitse ku icumu icyo twababwira ni mwarakoze. Ukwihangana kwanyu n'ubutwari mufite nibyo bigaragaza intsinzi y'abanyarwanda. Who perpetrated the genocide or stood by passively. Also, bamwe muri twe bakoze genocide cyangwa bakayirebera ntacyo bakoze. Ariko nabo nabacu. Ubushake bwabo bwo kuvugisha ukuri mu manza zimwe na zimwe kugira ngo bagaruke mu muryango bwagize akamaro gakomeye bitatu bya kane by'abanyarwanda bari munsi y'imyaka 30 abakabakaba 60% bavuze nyuma genocide abana bacu ubu barishimira uburyohe bw'amahoro ihungabana n'ubugizi bwa nabi babyumva gusa mu nkuru icyizere cyacu kiri muri uru rubyiruko ruvuka ntitugihanze amaso ibiti by'inganzamarumbo ahubwo ingemwe nizo tubonamo amahirwe menshi urubyiruko rw'u Rwanda rufite ibikenewe byose ngo uruhindu cyacu transform our country they have the responsibility to take charge rufite inshingano zo kubaka ku buryo buhamye u Rwanda twifuza ubu turi abanyarwanda buzuye kurusha kure uko byahoze ariko rero byanashoboka ko twarushaho mu isi yose nitwe bantu bagombye kuba banyuma ukuranga uburangare akababaro twahuye nako kagomba guhora katwenyegezamo umuco wo guhatana to keep our fighting spirit alive nothing has the power to turn Rwandans against each other ever again nta kintu na kimwe gifite ububasha bwo kongera guteranya abanyarwanda ukundi aya mateka ntazisubiramo icyo nicyo twiyemeje nta kindi dusaba baduhemukiye kitari uguhumuka buri munsi duhora twitoza kubabarira ariko ntidushaka kwibagirwa we learn to forgive but we do not want to forget uwo ni Perezida Kagame avuga ko abanyarwanda bamaze gutera intambwe ishimishije mu kwiga muri 2025 mbere yo kwa jambo ndabasaba mwihangane mbumvishe ugero rumwe rw'abiyunze bashingiye kuyoboka mana uwo ni John Gireza wubakanye n'umugore wo mu muryango watsembye hafi umuryango we wose turi mu mudugudu wa Batima mu murenge wa Rweru mu Bugesera ni hafi cyane y'umupaka wa Nemba u Rwanda rusangiye n'u Burundi aba bana barakinira mu mbuga y'urugo rw'umuryango abatari bake bafata nk'udasanzwe ni kwa John Giraneza umugabo w'imyaka 45 wacitse ku icumu rya genocide yahitanye ababyeyi be n'abavandimwe basaga 20 dore ko se yari yarashatse abagore benshi njyewe nababariye abankoresha genocide ikindi nkahindukira nkashaka umukobwa wo mu muryango wakoresha genocide umuryango wanjye washizeho nyuma y'igihe kinini arwana n'urugamba rwo kwiyakira Giraneza yaje guhabwa inzu mu mudugudu witiriwe ubwiyunge bayimpaye ndavuga nti byanga bikunda barashaka kunyica tu umuhoro ndawugura ndawutyajisha ntanga amafaranga 200 bawutyaza ku ityazo nka mashini zahawe mushyira ku ityazo ubwo ndaza shyira amazi ndabahinza ngo temera umuhutu zahinjira tu azibeshye yinjire nzamubaga ehenda nyingwe kugira ngo uzaza nzahite mutema ariko afashijwe n'abanyamadini bamwegereye ngo yatangiye gushakisha abamwiciye abo mu muryango abasaba kumubwira ukuri nawe akabaha imbabazi nyamara ko ngo ndababariye bamwe nitaga abahutu bamwe nabonaga ko ari abanzi banjye nabonye ari beza bora n'abantu beza
ntangira kujya njya mu kagari kuri abantu bakoze jenoside ndababari none ntanga itangazo mu kagari ko bacu ndabwira umuntu wese ushaka gusaba imbabazi azansange ndababarira buhoro buhoro ngo yumvise agomba no gushaka umugore maze uwo abonye asanga ari mu muryango wamwiciye benshi mube uri ku muntu w'Imana itanga yasabye umufasha agiye kumuha igihe ko rubona haje no mukobwa wakoze jenoside wacu yabaye nta ikagano karagaruka none se aho washatse iki bakoze mu byabaye ku muryango wawe atabukwe ntiyatwiciye atabukwe yaratwiciye baradusahuye irabibubwira hari muri bitaro njyewe aramerekeza tuvuga ntabwo ndo tansubiza sinzaruka ku wa kabiri yarashe duhurira ahantu tubivugaho arambwira ati narakwemereye nta kibazo kuri Marie Jeanne Uwimana waje kuba umugore we ngo iki cyabanje kuba ikigeragezo nubwo we bitamugoye cyane kumwemerera urukundo ngo yatangiye intambara ikomeye ahanganye nabe bumvaga agira neza agamije kwihorera nibwira umuryango niba babaye nk'abinshyiramo cyane bati azihorera na so uzi n'amateka mabi yakoze ugiye gushaka abatutsi ubwo nk'umunani mama bakamahana mu gufata umwanzuro wo kumwemerera no mu kugura ibintu ndabahisha ndabihorera ubwo n'ubundi kuko nabonaga bakaniye basisiye bati ntawe uzajya ariko mu gufata umwanzuro n'igihe wari wawifatiye ko ngomba gushaka mba ndamusanze sebukwe wagira neza ari nawe wishe benshi bo mu muryango we yarahunze nyuma jenoside n'ubu ntibazi irengero rye ndetse bakeka ko atakiriho gusa yasize umutwaro inyuma dore ko umuryango we wasabwaga kwishyura ibyo yangije aha naho uyu muryango mushya wakoze ibyo bamwe babonye bidashoboka baje kubateza cyamunara nahonza kubafasha ndakubafasha kujya kubishyurira umutungo Kuri ubu umuryango wagira neza na Maria ngo ni intangarugero abatuye ndetse ngo arabaza kubagisha inama y'uko ingo zubakwa zigakomera uwo ni John Giraneza umututsi wubakanye na Marie Jeanne Uwimana umutukazi wo mu muryango watsembye abo mu muryango we nkuko babyivugira barareba ubuzima bw'imbere n'ababakomokaho ndabasaba gukomeza kwihangana ndaza kubaha umwanya mugira icyo mubivugaho maze kubumvisha ikiganiro nagiranye na Bishop John Rucyahana umukuru wa komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda nari namusabye yuko yazana mu kiganiro mpaka ariko kubera akenshi anyemerera yuko tugana mbere aratanya asobanura uko babona ubumwe n'ubwiyunge muri iyi myaka 25 ishize urakoze cyane Gakwaya mu magambo magufi abanyarwanda tugereranyije mu kwiyunga kw'abanyarwanda bimeze neza kandi abanyarwanda bamaze kubona ko ubumwe bwabo ari isoko bavomamo imbaraga zituma bagubwa neza bakatera imbere mu buryo ubwo ari bwo bwose kandi iyo usuzumye aho u Rwanda rugeze n'ibyo u Rwanda rukoze n'ibyo u Rwanda ruriho rukora n'ingamba rufite ubumwe bw'abanyarwanda bumaze kwera imbuto zikwiriye gushimisha abanyarwanda nubwo tugifite urugendo nubwo tugifite byinshi byo gukora ariko turashima ko abanyarwanda n'ubuyobozi bw'u Rwanda abato n'akuru bamaze kumenya agaciro kamaze kumenya ko umwe bushoboka kandi ariyo soko rwose byiza bakena kujyaho mu bushakashatsi mwakoze mu mwaka wa 2015 bwagaragaje ko abanyarwanda bagera kuri 92 n'ibice 5% bemeza yuko ubumwe n'ubwiyunge bwagezweho kandi abaturage babanye mu buryo bumvikana boroherana ni izihe mbogamizi zatumye bagera ku 100% Gakwaya urabireba ntabwo dukamashe turubaka ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda rwakozemo jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda rwari rumaze imyaka myinshi cyane abantu bigishwa mu mashuri muri za primeri mu mashuri y'abarimu mu mashuri y'abanyamadini mu mashuri ayo ariyo yose babigisha urwango babigisha iby'abatandukanyaga hagati y'abahutu n'abatutsi abatwabo ntibabavugaga cyane kandi turacyafite n'imbogamizi z'abantu bari hanze y'u Rwanda bagihakana jenoside bakiribiye amacakubiri bigasomwa hirya no hino turacyafite imbogamizi
z'ibihugu byigishije ayo macakubiri bikayagenderaho nabyo bigifite n'isoni zo kubona ko abanyarwanda bihuza abo bari barabaciyemo ibice urumva nk'ibyo bihugu ngo ni nk'ibihe ibyo bihugu ntabwo twabihisha n'ububirigi n'ubufaransa bwabaye muri genocide ibyo nabo barabizi nabo barabivuga hanyuma mukora gute kugira ngo mushobore kuba mwarageze kuri aba bantu bagera kuri 92 n'ibice bitanu ku ijana dukoresha buri munyarwanda wese dukoresha institutions zose arizi iza leta arizire izikorera abikorera ku giti cyabo ari abanyamadini bose abona abaparteneri mu gushyira mu ngiro no kwigisha agaciro n'ubukuru bw'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda kandi noneho tukanabereka bakanareba noneho n'imbuto basoroma kuri ubwo bumwe hari ikintu uvuze ngo gushyira mu ngiro ibyo bikorwa bite gushyira mu ngiro ni ukubyigisha n'abantu bakabana gushyira mu ngiro reka nguhe nk'ingero ubu ngubu mu Rwanda ibituranga n'indangamuntu na pasiporo ntibikibamo bya bindi bya kera by'abahutu n'abatutsi n'abatwa ibyo byavuyemo izo n'ingiro ikindi cya kabiri muri education mu ngiro ubu ntibakiriho kwandika ngo ni umuhutu n'umututsi cyangwa ngo ave igitarama ava mu ruhengera ava i Bushiru n'ahandi ni umunyarwanda ni codes zikora buri munya abantu bose abanyarwanda bafite amahirwe angana bafite agaciro kangana icyo ukoreye ni uko imbaraga zawe zingana ni ko umusaruro wawe ungana nta bya bindi byo kuvuga ngo yemerewe ntakiriho ni ukubikorera akabibona mubwira iki abantu bavuga ko abanyarwanda ntabwo batinyuka kubabwiza ukuri hari ibyo bavuga hari n'ibyo bakora ariko ibiri ku mutima bikaba bitandukanye ntabwo ari abanyarwanda gusa nurese mu Bwongereza bo bavuga byose nk'abenda gupfa niko gakwa ibyo ngibyo ntabwo ari iby'abanyarwanda gusa ni ibya kamere muntu ni ukuvuga umuntu ntabwo umumenyera gusa ku byo avuze umumenyera no ku byo akora ni ukuvuga ni bya bindi bavuga ngo muzabamenyera mu mbuto zabo abanyarwanda baravuga kandi mu bimwe byo tubashishikariza ni ukuvuga ukuri ariko abanyarwanda nk'abandi bose nk'abongereza nk'abafaransa nk'ababirigi n'abandi uko abantu baremwe bose ikiremwa muntu hari ibyo atavuga ariko akabikora ni ukuvuga umuntu agaragarira mu ngiro nibyo nahoze nkubwira ntabwo rero abanyarwanda bariho imyaka ni mike 25 mbujya si myinshi bavuye muri jenoside yakorewe abatutsi babaye muri ako kaga no muri iyo trauma n'ibindi mu buryo ubwo ari bwo bwose ntabwo wavuga ko igihe cyose umubajije agusubiza uko wumva ushaka agusubiza uko ashoboye ese mubona iki gikorwa cyanyu kizagerwaho renda kwenda mvuge ngo 100% burya rero gakwaya icyo mwita imibare imibare mu bumwe n'ubwiyunge ni nko kuvuga ngo kuzana imibare mu bitekerezo ni ukuvuga u Rwanda ntabwo ari ikintu cy'igitunga kiri aho u Rwanda rero rurahinduka ni ukuvuga uko u Rwanda ruhinduka uko u Rwanda ruhindura imvugo uko u Rwanda ruhindura imikorere uko u Rwanda niko n'ubumwe n'ubwiyunge buzakomeza kugenda buhinduka bukenerwa kuko nk'ubungubu ntabwo tukigendera kuri bya bindi byo kuvuga ngo turasoma kinyamateka yanditswe ku mpapuro ubu turi muri Facebook turi muri social media turi muri Instagram turasoma ibivuye ku isi yose ibyo bivuye ku isi yose bigira icyo bikora mu mitwe y'abantu uko imitwe y'abantu igenda yumva ibintu itekereza niko tugomba gukomeza kwigisha iby'ubumwe n'ubwiyunge kuko ibishobora kuyobya abantu ni byinshi ibishobora gutuma imihindukire y'abantu mu mihindukire y'abantu n'impinduka zibaho n'iterambere uko rigenda ribaho niko tugenda duhatwa kurinda bwa bumwe bwacu no gukomeza kubwigisha ari mu batare no mu bakuru urumva rero ko ibyo kuvuga ngo tuzagera igihe mu mwaka runaka tube twararangije ntibishoboka kuko abantu bahinduka no guhindura ingamba no guhindura approach ni byose bizaba bikorwa kugira ngo ubumwe n'ubwiyunge burindwe iteka ryose hanyuma mu banyarwanda babajijwe abagera kuri 22 n'ibice bitanu ku ijana bemera cyane yuko ngo hakiri abantu bashobora gukora jenoside babonye urwuho uwo mubare rero ukaba 1/4 cy'abanyarwanda hakorwa iki kugira ngo uwo mubare ugabanuke
ndetse bibe byagera no kuri 0% abanyarwanda ku buryo bashobora kubana badatinyana. Ubu turi hafi kongera gukora ubundi bushakashatsi kuko tubukora nyuma y'imyaka 5. Abo ngabo uwo mubare ugomba kuba warahindutse cyane kuko abo ngabo n'ababivugaga bavugaga n'impamvu bigaragara biragenda bihinduka. Iyo mibare yajyanaga n'abantu bagenda bagaragaza ingengabitekerezo ya jenoside nko muri iki gihe cyacu cyo kwibuka turimo, ariko ubu byagendaga bigabanuka ubu dukora ubundi bushakashatsi kuko turiho tubiganiraho cyane icyo gihe bizaba byarahindutse. Hanyuma ubu bushakashatsi mubukorera mu gihugu hagati mu Rwanda gusa cyangwa mujya no hanze mu banyarwanda bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda? Tubukorera mu Rwanda gusa, ariko dufite n'ubundi dukora hanze nk'uko dufite ubwo dukora mu rubyiruko, dufite uburyo bwinshi approach nyinshi dukora ku bushakashatsi hirya no hino. Hari igihe mujya mugenda mukaganira n'abanyarwanda bari hanze? Umva cyane rwose. Ariko se ni ko gakwaye, ntuzi wa mugani wanyu mujya muvuga bya bindi mujya muvuga ngo ni u Rwanda rugari. Ni u Rwanda rugari bo, namwe muri abanyarwanda, namwe turabasura bo hanze mu bihugu bitandukanye. Hari ibyo ujya wumva twita Rwanda Day, nyakubahwa Perezida wa Repubulika yagiye gusura abanyarwanda. Hari natwe missions dukora hirya no hino, dukoranye na za ambasade zacu z'u Rwanda, aho tujya gusura abanyarwanda tukaganira nabo, bakabaza ibibazo, bakatubwira ingorane bafite, tukafatanya gushaka uburyo twafatanyiriza hamwe nk'abanyarwanda. Ibyo turabikora cyane. Iyo mugeze mu buhanze mubona bababwira cyo kimwe n'ibyo mubona mu Rwanda? Oya, biratandukanye cyane. Hari bamwe batubwira ko batamenye ibiri mu Rwanda, hari abandi batubwira bati abana bacu ntibazi ikinyarwanda, mwadufasha mute. Hari abatubwira batese ko twe dusa n'abari hanze tutamenye ibiri mu Rwanda neza, abandi bakatubwira ko babikurikirana. Abandi baba banatubwira ati umuntu yaza mu Rwanda ate? Abandi baba banashaka kumenya iby'imitungo yabo basize mu Rwanda, se twayibona dute? Ibintu nk'ibyo ngibyo. Wavuze ibyerekeranye n'imbuga nkoranyambaga, nibuka akantu k'aka video nigeze kubona ka bamwe mu bari hanze bakivuga ko bagitsimbaraye ku matwara ya kera, bafite ibendera ry'u Rwanda rya kera, banavuga bati hari ibyo tutarangije gukora tugomba kugaruka gukora mu Rwanda. Nk'ibyo ngibyo mubikemura gute? None se wowe urabona aba bantu bataraba gutabarwa bagakira? Nibyo navugaga, ni nk'abo mubafasha mute? Abo ngabo rero tubafashisha ibyiza by'u Rwanda, kandi tubafashisha ko n'ababikoze mbere bitabaguye neza. Burya iyo ukoze icyaha kigira ingaruka, uwaba agitekereza ko yakora jenoside aba agitekereza ko nawe akiyubakira ingaruka zizaba kuri cya cyaha azakora, kuko iteka icyaha ukoze n'ubwicanyi bigira ingaruka ku buzima bwawe bw'ubikoze n'abo bikoreye ndetse na sosiyete yose. Urumva rero umuntu ugitekereza cyo, turiho turabahana turabagira inama ko batari bakwiye gukomeza gucura imigambi yo kwibabaza no kubabaza ababo, kandi bafite umugisha wo gukora ibyiza. Hanyuma nko muri iyi myaka umaze uri ku buyobozi bw'iyi komisiyo, nk'ikintu cyakubereye imbogamizi ikomeye wumva warahuye nacyo ni iki? Icyambere imbogamizi kikiri n'imbogamizi ni ugukomeza gushaka ibikoresho n'uburyo bwo kugera ku bantu benshi mu gihe gitoya. Ibyo rero biterwa na mikoro na n'uburyo imiterere y'aho abantu bari mu buryo geographic n'uburyo bwo kubageraho. Ibyo byose biracyari imbogamizi, ariko iyo hari ubushake n'ubushobozi n'uburyo bigenda biboneka. Hanyuma icyagushimishije cyo ni iki? Icyanshimishije cyane ni ukubona abanyarwanda bamaze kumenya ko bishoboka ko baba bamwe, kandi bishoboka ko bagira umusaruro bakuramo mu bumwe bwabo, kandi biragaragara bimaze kuboneka. U Rwanda rurabaryoheye. Ndangiza nako kantu uvuze ko abantu baba umwe, wanakomojeho ku bintu byerekeranye n'uko mu ndangamuntu batagishyiramo ibintu by'amoko. Ese nkawe ukora aka kazi ubona koko abanyarwanda batakiyumvamo amoko, cyangwa ubona yuko nubwo mwabikuye mu nyandiko ariko biracyari ku mutima? Si ku mutima gusa, ushaka wanabishyira n'ahandi, n'ushaka ubikore no mu mutima ubishyire ku mazuru cyangwa ubishyire mu gahanga.
ariko igikuru nuko batagikoresha bwa buhutu n'ubututsi kugirira nabi bagenzi babo. Nuko uvuga ibi byiciro uretse n'abazungu babigize amoko n'abahutu n'abatutsi n'abatwa kera bahoze abazungu bataraza, ariko ntibyari amoko y'abanyarwanda bari abasinga n'abanyiginya n'abakono n'abandi nk'uko nawe ubizi. Abahutu n'abatutsi ntibwari ubwoko, uzi ko habaga ibyo kwihutura, uwihutuye akaba umututsi, hari n'ababaye abatutsi bapfa muri jenoside bari basekuruza babo bari abahutu, hari abatutsi babaye abahutu kubera bakennye bakajya mu cyiciro bakoze jenoside mu gihe cya jenoside, hamwe n'abahutu bagenzi babo bari barigize ubwo bwoko. Numva abazungu batugize amoko y'abahutu n'abatutsi kuko bashakaga ikintu kigaragara cyo kubona uko baducamo ibice ngo badutegeke, ariko ntabwo ubutu n'ubututsi ari ubwoko. Ibyiciro rero nani iwanyu sindahamenya cyane, ubwo uzankorera ubushakashatsi ushobora gusanga nani iwanyu ibyiciro biriyo, ushobora gusanga no muri Amerika ibyiciro biriyo byarabagayo cyangwa n'ahandi no mu Faransa byabayeyo n'ahandi, iyo dusoma amateka biza amateka. Ni ukuvuga rero abanyarwanda turiho turakosora, igikuru si ubuhutu, igikuru si ubututsi, si ubutwa, igikuru ni icyo ukoresha ubwo buhutu n'ubwo bututsi n'ubutwa muri sosiyete, mu mibanire. Uwaba ashaka kuba umuhutu nabo umuhutu, ariko ubuhutu bwe bwe kumugira akaraha kajya he, ubututsi bwe kumugira akaraha kajya he, abane n'abandi amenye ko ari umuntu ubwo buhutu butajya mu isoko kugurishwa n'ubututsi butagurishwa mu isoko. Hari ubumwe, hari ukwiyunga, ariko hari ukubabarira. Mubona abanyarwanda barababariranye, hari ukwihana no kubabarira, ni processus gakwanga. Ntabwo abanyarwanda bose bababariye, ntabwo bababariranye, nta nubwo baragera ku rugero rumwe rwo kubabarira, nta nubwo barababarira ngo bamwe ngo birangire, hari abababarira n'abakibabarira kandi hari n'abazakomeza kubabarira. Iyo ni processus, iyo ukorana n'imitima y'abantu n'amarangamutima yabo n'umubabaro w'imitima yabo no gucunaguzwa kw'imitima yabo, ntabwo bifata mu buryo buri automated, ntabwo ni processes. Turiho turigisha, turi mu rugendo rwiza, biragenda biraza, abantu barabikora, birakorwa, turi mu ngiro, ariko ni urugendo. Ntihakajya gukubeshya ngo ni otomatike, ngo bizagera muri Februye, bizagera muri Oktobre, bizagera muri mu mwaka runaka, twarangije. Oya, ni urugendo. Ndagushimiye Bishop John Rucyahana ku kiganiro uduhaye. Oya, byari ngombwa, ni umugisha kuvugana namwe. Urakoze cyane. Reka noneho tuze kuri wowe Jean Marie Vianney Ndagijimana. Mwebwe muri Ibuka bose, Rengera bose, muvuga iki kuri ubu bushakashatsi bwakozwe na Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge mu Rwanda? Mbere yo gusubiza aho Musenyeri arangirije, ndagira ngo mbanze mbabwire aho igitekerezo cyo gushyiraho Ibuka bose cyaturutse, kuko ni ibintu bikomeye cyane, ntabwo ari ijambo twafashe mu kirere ngo nuko hagiyeho Ibuka. Tuyitangira urebye, twari abantu bakunze guhura n'ikibazo cyo kuburaho magana. Nyuma ya 1994 abanyarwanda bose burya bariciwe, ariko ubwicanyi ntibwabaye bumwe, nta nubwo bwakozwe na bamwe kandi ntibwagenze kimwe. Ubwo rero kubera ko bamwe muri twe twabaga hanze n'abari mu gihugu, ndabizi hari abaje nyuma batubwira ko bahuraga n'icyo kibazo, igihe cyo kwibuka cyagera twajya kwifatanya n'abandi banyarwanda, cyane cyane babaga barakorewe jenoside y'abatutsi, ukabona bavuga bati mugomba kuvuga ibya jenoside y'abatutsi guta, abandi bapfuye ntabwo twebwe tubashinzwe muri Ibuka cyangwa niyo twahuraga twibuka. Abenshi bari abantu bakomoka mu moko y'abahutu n'abatutsi, nubwo Musenyeri yavuze ngo nta moko abaho, ariko hari yarabeshya nabivuga ko abeshye kandi yibeshye. Ntabwo bavuga ngo abantu bishwe bazira ubututsi hanyuma ngo uhindukire ngo uvuge ngo nta moko abaho, ahubwo ibyo ni bwo buryo bukomeye bwo gupfobya jenoside yabaye muri 1994. Aravuga yuko ngo amoko ari abanyiginya, ari abega, abazigaba, ayo ngayo niyo yita amoko, ariko ibi ngibi baravuga ko byazanywe n'abakoloni. Ibyo ngibyo ni ukuri njye simbyemera, kuko ntabwo ziriya nterahamwe zajyaga ku misozi hirya no hino zagendaga zihiga abega cyangwa abanyiginya cyangwa iki, bagendaga bashaka kwica Abatutsi. Aravuga ko ibi by'Abatutsi
byazanywe n'abakoloni aribo baje kubishyiramo amoko kugira ngo abone uko bagabanyamo abanyarwanda. Oya, iryo jambo amoko ryahozeho kuva kera, hakaba noneho n'imiryango ariko ijambo ubwoko amoko ntabwo ari abazungu bacu. Tukaje twigabanyiriza agaciro amoko abaho mu Rwanda, mu Burundi, muri Congo, muri Nigeria, muri Cote d'Ivoire n'ahandi hose amoko abaho ariko adatekinye. Ndareka noneho ngaruke ku mpamvu byatumye dufata icyemezo cyo gushyiraho itwabose. Ubwo twavaga mu kwifatanya n'abantu bo mu bwoko bw'Abatutsi kuko babikoraga uruhande rwabo bonyine, tukajya no kubonana n'abandi banyarwanda nabo bibutse. Wajya ugasanga abo bahembwa b'Abahutu, Abahutu ugasanga nabo bakoze imihango yabo yo kwibuka, bakavuga bati twe turibuka abiciwe ibyumba, abiciwe igitarama, abiciwe Kimungu, abiciwe he b'Abahutu FPR yishe, ntabwo dushaka ko mutuzanamo iza jenoside y'Abatutsi. Ibyo ni ibintu byabaye n'ubu kiba mu Bahutu n'Abatutsi baba hanze bikunda kuba. Noneho bigeze aho natwe turavuga tuti nonese twe tuzi ko dushaka kwibuka abo mu miryango yacu yose ko twavutse mu mwuko yombi, tuzabigenza tuzajya tujya muri bamwe turebe ijisho abandi baducyahe, reka natwe dushyireho uburyo bwo kwibuka abacu bose. Nigitangira kwari ukuvuga abo buri muntu afite umuryango akomokamo cyangwa imiryango ibiri yo mu mwuko yombi, dushyira kwibuka bose, tuza gusanga no mu bucamanza, mu butabera naho ari uko bimeze mu Rwanda. Noneho turavuga tuti twebwe inshingano yacu ni ugutanga umusanzu wo kugira ngo abanyarwanda bose bahabwe agaciro kareshya, tujye twibuka bose kandi turengere bose. Ubwo byari ryari? Urebye twabitangiye muri 2004 ariko buhoro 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 kuri za groupe za Yahoo abanyarwanda bandikira n'abagira bate, nuko twatangiye kujya twibuka buhoro buhoro, noneho tuza gushyiraho umuryango. Baba bari Abahutu, baba bari Abatutsi, baba bari Interahamwe cyangwa baba bari FPR, kuko nayo yari ifite igice kinini cy'u Rwanda, yari ifite kandi yishemo abantu. Turavuga tuti twe tugomba kubafata kimwe, ntabwo ari ukubera ko bamwe bari ku butegetsi ko tugomba kubagirwa ibibi bakoze. Ariko ibyo uvuga by'ubwicanyi bwa FPR, FPR yo yarabihakanye ivuga ko n'abantu bayo babikoze bahanwe. Yarabihakana none se yabyemera? Baravuga ko bamwe mu basirikare bakoze ibyo bikorwa cyangwa se ibyo byaha bahanwe. Ariko rero ngira cyeka ko wendi uyu munsi kugira ngo tunabyoroshye, kuko abantu bakibabaye muri iyi minsi ubwicanyi, abicanyi twaba tubare, tukavuga noneho inzira karengane. Twe ntabwo mu muryango wacu ukabozi tuvangura inzira karengane, baba ari abazize jenoside. Iryo jambo jenoside naryo kera mu Rwanda ntabwo ryahabaga, ryaje nyuma ya 1994, ariko kwica umuntu no gutemba abantu ayo magambo yari ahari. Waba wariciwe umuntu umwe, waba wariciwe icumi, waba wariciwe 20, bose turavuga tuti n'abanyarwanda bambu ubuzima bwabo tugomba kubagarurira agaciro tukamubahiriza kimwe. Abishwe b'Abahutu, b'Abatutsi, b'Abatwa n'abakomoka mu moko yombi y'Abahutu n'Abatutsi, cyane cyane kuko bo bishwe ku mpande zombi. Tubifitiye gihamya, dufite lisite y'abantu benshi cyane bishwe bagira ko bamwe babaziza ubwoko bwa banyina cyangwa ubwa ba njye nkavuga nti mu gihe hari igice cy'abanyarwanda bibagiranye batangiye gusigaza inyuma n'amateka, amateka ya jenoside n'ubwicanyi bwose, ntabwo ubwiyunge buzagerwaho. Baje musenye butese abanyarwanda mwizeye ko bababwije ukuri? Njye nahamya ko abenshi batavugisha ukuri. Wabihamya gute? Imbere ya 1990 hari ishyaka rimwe rukumbi ryitwa MLN, ibyo leta yavugaga turabizi, abayihagarariraga n'abihaye imana bamwe na bamwe bafatanyaga n'abari ku butegetsi nabo nibyo basubiragamo, nk'uko ya Musenyeri amaze kuvuga. Baravugaga ngo impunzi ziri hanze ngo zahunze amahoro, ngo mu Rwanda hari amahoro, hari ubumwe n'amajyambere. Ariko Bishop Rucyahana aravuga yuko ibintu byahindutse ubu ngubu mu Rwanda. Ndakubwira ko na kera niko bavugaga ko ibintu byahindutse, ubuhake bwararangiye, amahoro arahinda, ariko ntabwo byabujije muri 1994 ko byabihindutse. Abantu baragenda bica abaturanyi babo, igisirikare cya FPR kigenda gitembatemba aho giciye hose. Njye nkavuga nti tugomba kwitondera amagambo aryoshye aturutse mu bigo bikorana na leta. Leta ntiyivuga nabi. Urimo uravuga leta,
ariko twatangiye tutanga ubuhamya bwa John Giraneza na Marie Jeanne Uwimana. Uwo numwe ariko natwe abandi basanzwe tuba mu Rwanda tuzi ko abantu babanaga ku misozi bagashyingirana. Sindi kukubwira se uko yibuka bose yakozwe n'abantu bavukaga mu moko y'Abahutu n'Abatutsi, none se hari uwigeze abafata ku ngufu ngo nimugende mushingirwe? Nibyo z'amoko muri karite d'identite babikoreshaga wenda mu by'amashuri mu byo gutanga akazi, ariko ku gasozi hari umuntu wigeze ubona abazo ndi karite d'identite ngo ari mu bwoko bwe? Abantu babaga baziranye bagashakana bagashyingirana bagafatanya guhinga bagahana inka byagendaga neza. Ariko none ibyo si byo bigaragaza yuko ubwiyunge bushoboka? Ubwiyunge burashoboka cyane. Ndagira ngo mbanze nshimire n'umuntu turi hamwe muri iki kiganiro uriya mugabo Samuntu, kuko njya nkurikira ibiganiro yagiye atanga. Ndashimira n'abariya bandi ba Kizito Mihigo n'abandi bose bavuze bati twebwe turashaka gutanga umusanzu wo kunga Abanyarwanda, ariko ntibihagije kuko iyo ibintu byakomeye leta niyo itera ibibazo mu gihe ubutegetsi bushingiye ku gatsiko. Ibyo uvuga ariko ntabwo ariko bimeze mu Rwanda. Ngenda kuvuga ko ariko bimeze kandi bifite igihamya. Ikihe gihamya? Erega none se ntawabivuga mu kiganiro nk'iki ngo birangire, ariko tuzasohora. Ngaho reka dukomeze ku bwiyunge, reka turangize ku bwiyunge. Sinzi niba wumvishe Perezida Paul Kagame nawe yavuze ati Imana yagarutse mu Rwanda, yagarutse mu rugo kandi ije kuhaguma. Avuga ko ubu ngubu Abanyarwanda buzuye kurusha uko bari bameze kera, arabona yuko babaye umwe. Ibyo wowe ntabwo ubyemera? Imana bikaba byo rwose, Imana ikongera ikazaruka mu Rwanda, ntizongere no kuhava, ikajya isura abandi ariko ikaguma iwacu. Ibyo zaba ari byiza. Perezida Kagame ntiyemeranya nawe ko ari ikintu cyagombye kuba, ariko sinemera ko ariko byagenze. Muri Afurika y'Epfo urugero rwiza tuzi ni Perezida Mandela. Ntabwo yavuze ngo nimuhorerane ngo abazungu mushingiranwe n'abirabura ngo kugira ngo mwiyunge. No, yaravuze ati kwiyunga nuko igihugu kiri cyacu twese. Uburyo bureshya umuzungu akaba umunyafurika w'Epfo kandi yari yaradukandamije, umuzungu agakora politike agatanga ibitekerezo bye, tugafatanya ubuyobozi bw'igihugu kugira ngo hatazagira umuntu uca mu jisho ry'undi. Bakavuga bati reka twese tube mu nzego z'ubuyobozi, hatazagira umuntu uca mu jisho ry'undi cyangwa mu kwaha akajya gukora amarorerwa. Icyo umuhutu akoze mu butegetsi umututsi akaba akizi. Icyo abatutsi bavuze amanama y'ubwoko bumwe agacibwa. Ibyo ntabwo mvuga ko ubutegetsi bwo mu Rwanda ntacyo bwakoze byinshi. Ibintu bigaragara Basamuhutu n'abandi na Bakizito Mihigo natwe aho turi twakoze ibintu bikomeye cyane natwe. Kuko ntawe wakoze ibiki nkanjye guhuza abantu bo mu moko yose hano hanze, tukaganira tukaririra abacu bose tutavangura. Uzabaze abantu bavuye mu Rwanda bari basanzwe bari nko muri FPR, abenshi narabakiriye tukaganira bakambwira bati ibintu mukora cyo kuduhuza n'abandi Banyarwanda bari basanzwe hanze umujinya ugacuruka tugatangira kubana neza. Nibyo byubaka FPR bihereye kuri Perezida Kagame, niyo atafunga abicanyi bose bo muri FPR, ariko akazafata umunsi umwe akavuga ati agasaba imbabazi. Ndakubwiza ukuri ibyo byaba deja ntabwo bizaba bihagije, kuko agomba no gukora ibishoboka byose bagahurira n'ubutegetsi mu buryo bungana atari ubashyiraho. Icyo kintu cyatuma zambabazi tuvuga zikwira no ku bandi. Icyo nsabye Perezida Kagame rwose azabikore, ntituzamubaza ngo tubwire abo bantu wishe, ibyo bizaba bihagije. Hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro? Twandikire kuri info @bbc.co.uk. Reka tubaze Jean Paul Samputu, wowe wakuye he ubutwari bwo kubabarira umuntu wakwiciye? Ibi bikorwa nk'ibyo twabonye John Giraneza yakoze we n'umugore we Marie Jeanne Uwimana.
yewe nta butware rwose sinari kubira ngo nubutware ngo ngene njye aho ngaho ngo ni gewe ngo nabaye intwari oya ko nanaribwirwa narabanje kubyanga ndanabyanga ijwi ry'Imana ryambwiye amezi atatu nanga no kujyayo gewe nanabikoreye muri gacaca nongere mbisubiremo nabanje kujya kureba wanyikiye muri prison baramunyima nyuma asaba uruhushya rwo kujya muri gacaca njya muri gacaca ngezeyo narababwiye uko naje simbizi Imana niyo yambwiye kuza gukora ibi Imana imbwira kuza gutanga imbabazi nanarebye ngo yansabye imbabazi ndabikora ariko iyo nkurikije ubu ngubu nahamagaza hari imyaka ishize ntareba ntatekereza nsanga atari yewe sanga hanubwo nanakubwira ngo izi mbaraga ngenda nibuka ngenda muri gacaca ntatinya abantu kabandi bambwira turangira hano urapfa ariko nkava muri gacaca ndi kumwe nawe tugatangira ibiganiro na BBC mwarampamagaye turi kumwe dukora ibiganiro ishuri ebyiri ubwo rero urwo ntago nakubwira ngo nubutware ibyo sinjya mbyemera iyo bavuze ngo nubutware ngo n'ibiki ntago njya mbyemera kuko nzi ko nabikoze nanga ahubwo Imana nkayishimira ko yashyizemo izo ngufu ishyiramo no kubikora isa mbona ari nayisunika atari mbona birabaye inyuma ngera numva biba n'akazi kanjye ubu mpagaze aha nta kindi nkora niwo murimo nkora ukunga ariko njye byararenze bwiyunge ndaza kubivugaho igihe ntago mvuga ubwiyunge vuga urukundo kuko ijambo ry'ubwiyunge urwiyunge ugenda uruvuga hirya no hino ku isi turaza kubigarukaho mu kanya ariko nagira ngo mbanze nkubaze nyuma y'imyaka 25 ishize uko wumva wowe byagushobokeye n'iyi mibare irimo iratangwa n'ubushakashatsi bwakozwe na commission y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge ubona rero ibi bavuga 92 n'ibice 5% bashobora kuba koko bariyunze ibi nawe urabyemera iyo igihugu cyangwa guverinoma itanze umubare nawe uri umunyarwanda kandi uri mushaka ubwiyunge ntago utandukana n'ibyo bavuze kuko ni byiza niyo byaba atari ukuri nk'uko bamwe bavuga ngo ibyo ni no kuvuga n'ukuri uravuga uti ni byiza kuko ubyemera barabyemeye ko ari 99 nawe noneho uri umuntu wunga ntabwo wajya hariya ngo uvuge ngo yambo barakabije ariko ngiye kukubwira icyo ntemera undakivugisha kuko yuko uri ubwiyunge uvugisha ukuri ubwiyunge iyo umuntu aryarya nkurikije ibyo nabonye na experience yanjye uryarya nawe aravuga ngo ye turiyunga ukora disikuru abeshya cyangwa ryajya aravuga ngo ubwiyo twabugezeho ubwanyu nge ntabwo mbikunda kuko nshaka kuvuga urukundo kwiyunga byonyine ntacyo bimaze bitajyana mu rukundo ubwiyunge ni iki ubwiyunge ni ukugira ngo abantu bongere biyunge bongere bakunda nimba batongeye gukunda ntabwo nemera kubwiyunge twabugezeho ni byiza rwose kuko ntabari kwicana ntabari leta yashyizeho ingufu zikomeye cyane ibyo narabyiboneye nanjye njya muri gacaca ihataba leta banarapfuye uwo mwanya nta nubwo mba ndiho barandinze pe ni bande bari kukwica abantu bishuti abantu bishuti ntavuga amazina bishuti zanjye bati ibintu dukoreye abo muhuje ubwoko cyangwa abo mutandukanye abo duhuje ubwoko cyane abo dutandukanye se oya kadacyo gihe no ubutukanye se baravugaga havuga uwo duhuje ubwoko wumva ko nabahemukiwe uriya byibuka ko nayibuka ubwayo wayitegekaga yashyira yaravuze ati shampu tu ibi nakoze akoze yaravuze ati n'umuhakanyi wa jenoside niko yanyise abivuga ku mugaragaro ku maradiyo byari ibintu bikomeye cyane cyari ikintu aho ntashobora kuramutsa n'umuntu nyuma mvuye muri gacaca ntago najyaga ahantu yaba ari muri resitoranti ugasanga abantu barahagurutse ntawe ushaka kundamutsa inshuti byari ibintu bwari ubwa mbere biba wenda muri gacaca ku mugaragaro cyari ikintu wa mugani ariko urabonye ko abantu nyuma bakunze babikoze n'ubwo buhamya uduhaye bigushimishije cyane abantu bose bari kubikora ariko mu giturage nabwo ndaza kubivugaho abo bose babikora mu giturage gusa ntabwo urabona abantu bo mu mijyi babikoze wo mu mujyi ni ukubera iki mu mijyi batabikora nibyo nanjye nashaka kukikubaza icyo ngicyo cyo nanjye kugisubiza byarangoye nge ndi umunyamakuru ni ngikubaza ariko ndakigusubiza kuko cyaranagiye kuko yumbajije rwose twakoze n'ikiganiro ushinzwe ndasebaneza ndamubwira ngo wabisobanuye wowe ni gute abantu bitwa ko muri intelektuel abanyabwenge intiti mwanga ubwiyunge mu rwanya nti nabo bandwanyaga nicyo gihe nimba hari abantu bakindwanya n'ubu ngubu niba hari abantu batabyumva n'ubu
narunga witwa ko ari bubaza ubwenge niza rere uzasanga bo baba barirana abantu bashize hamwe ni mu biturage ni mu bantu barubanda rugufi ariko jya mu miji urebe ikada iba bikozwa bo bumva ko ibyo bijya atari byo bigenge n'ubwo n'ibyo abaturage nyine byo kwiyunga nyinshi niyo mibare uzabaze azakubwire uzabwire me musenyeri azaduhe imibare yabo mu mugi ibangahe mu mugi bitabije gukorwa by'ubwiyunge hanyuma ugeze hanze ho washoboye kubona abantu bakomeza kukuteza ibibazo cyangwa abo hanze bo barakoroheye oya reka erega abanyarwanda tugira ikibazo kimwe nabyo nashatse kuvuga muri ibyo by'ibwinge none tutajya tuvuga yewe ikintu nabonye muri bene wacu mu banyarwanda muri kamere karande ni uburyarya umuntu ashobora no kukubwira yoho ni byiza rwose twiyumze n'iki akubeshye tufite icyo cyo kintu ntitukemera tukakivuga tuzabasha kukirandura kuko nuruhererekane rukajya no ku bana bacu bikazajya mu muryango ugasanga umuntu ariko Bishop Rucyahana yavuze ko ntawuvuga byose nk'ugiye gupfa avuga ko na hano mu bihugu byo mu Burayi nabyo ariko bameze abangaba nibo babashi cyane naba nabo mu Rwanda ugiye mu banyarwanda hano nibo nyine binagorego no kuvuga by'uburyari nibo bafite ikibazo gikomeye kuko ntibashaka kwiyunga ntibashaka no kubonana abahutu barukwabo abatutsi barukwabo ibyo ni njye ndi umuntu ugenda muri bose ni umuntu nsinzi nabara ko ndi mu banyarwanda ba mbere babaho bagenda mu bahutu n'abatutsi njye ntabwo ushobora gutinya umuntu ngo ni umuhutu ufite inshuti muri bose kandi bose ngira n'amahirwe bakandakira bafite ikibazo ese iyo ubona abantu bagira isengero z'abahutu abandi bakagira isengero z'abatutsi ntibagira isengero z'abanyarwanda hamwe abasumba ari ibi ibyo biba mu mahanga hano cyane birababaje Jean Marie Vianney Ndagijimana urabona hakorwa iki kuri wowe kugira ngo ubu bwiyunge bugerweho ndetse genocide ntizongere kubaho ikintu mvuga cyatuma ibintu bihinduka mu buryo bw'iyi nuko abanyarwanda bari hanze mamoko yose abari mu gihugu bamoko yose bafashijwe na leta iyobora igihugu muri iki gihe kuko hari ubutegetsi buhari mu Rwanda uwishaka utabishaka umwemera utabwemera ariko burahari tukabifashwamo n'amahanga abantu tuzi ko badafite icyo bapfa n'u Rwanda bashobora kudufasha abanyarwanda bari bakwiye gukora ikintu cyo kuganira atari ukuvuga ngo Perezida Kagame n'abaminisitiri be nibo bazaza kuyobora inama kuganira kandi si ukuvuga ngo bagiye kuvuga ngo Kagame vaho ntabwo ariyo ingingo yakwiga iriya komisiyo y'ubumwe ikaba yaduhuza si byo se Rucyahana yarimo avuga ko barimo bagerageza gukora ko barimo bashakisha n'uburyo no kuvuga amafaranga yo kugira ngo babigereho njye nifuza ko umwiyunge mu Rwanda n'amahoro no gukundana bigera ku 100% igihe hakiri 8% ushobora kongeraho n'abandi babishye ababaza ibibazo babwira bati aho amahoro arahinda tumeze neza kugira ngo batagire ibibazo buriya ushobora gusanga ari benshi cyane bavuga bati nyamara kwiyunga ni maonesha iriya komisiyo niba yemera koko inshingano zayo yari ikwiye kudakora ibiyitegekwa n'ubutegetsi bw'u Rwanda ikaba independant ikigenga none ubwira abandi bigenga ubona gute ko itigenga n'ibiki bigaragaza ko itigenga ntabwo yigenga ibintu bizwi bashyizweho n'ubutegetsi ibyo bavugamo byo basubiramo ni iby'ubutegetsi buvuga ariko nibyo wavugaga bya Mandela nawe yashyizeho akanama gashinzwe ubumwe n'ubwiyunge ariko kashyizweho n'ubutegetsi ariko karabikora nk'uko wabivuze Mandela ariko ntabwo wamugereranya n'ibibiri wacu Mandela yabivugaga hari amashyaka menshi hari abantu batavuga rumwe bose abanje gukora za consultation kubanza kuganira n'abandi bagahamagara abantu bigenga nk'abo bose nyine twavuze basamputu aba bantu batari mu butegetsi bakaza abanyarwanda bakabasanga tukaganira twibaza tuti umubano mwiza hagati y'abanyarwanda mu mahoro no mu bumwe ubumwe icyo kintu ntabwo dukunda kugikoresha ariko ubumwe ni ijambo rikomeye cyane ubumwe ni ukuvuga ko muba mureshya imbere y'amategeko n'imbere y'abategetsi noneho tukaganira ntabwo twavuga rumwe birumvikana kandi ni byo byiza tukaganira noneho iyo komisiyo y'abantu bigenga igakora raporo ikageza ku banyarwanda bose twaba hari ibyo twumvikanyeho tugasaba abanyarwanda kubishyigikira tugasaba n'imfashanyo y'amahanga nk'ubu ngubu iriya komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge
uyu Bishop John Rucyahana muri kiganiro nibaza kuza kukumva aramutsaje akaguhamagara kugira ati turashaka kuza aho ngaho mu Faransa kugira ngo tuganire namwe kubyerekeranye n'ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda. Ibyo byagushimisha? Oh, umunyarwanda wari wese nge nishimira kubonana nawe. Nita gukorerwa ahantu hari security kandi nta utunda gatoki undi nguri negation ngo uri ikinyiki ibyo bintu kubwira umuntu negation is tugo no gupfobya ko niko banyi kuvuga ngo umuntu ngo ntuje ngo mbira ntazaza mu nama ngo yavuze ko hari nabandi bishwe yaba mu Rwanda tuba twaramufunze uri izo ngizo hari mu ministre jo wabinyandikiye kuri Facebook ngo kubera ko hari abandi bishwe bo mu yandi moko yazanditse kuri Facebook arabizi mu ministre ntavuze izina rye nabyo bibaho ariko rero ntabwo muri process y'ubwiyunge hagomba kugira ikibagirana. Nkavuga ko iyo nama mpuza abanyarwanda igenda yishyikiye umuryango w'ubuka bose urayishyikiye kandi dufite natwe indi organisation yitwa Comité pour la paix, l'unité et la réconciliation. Iyo ni inteko wacu. Iyo ni inteko y'ubumwe n'amahoro n'ubwiyunge. Amahoro n'ubwiyunge abahuza abantu bari badukuriye umukuru muri bo ndetse yari umwami Kigeli wa gatanu kugeza aho yitaba Imana. Kigeli yaradufashaga tugatekereza ibitekerezo byinshi n'ubu tugenderaho twabaga tubisangiye akatubwira ati njyewe simbasabye kunsubiza ku bwami kuko nzi ko mutabishoboye kandi ndikuriye. Atari igishobora kongera kubaka u Rwanda ni uko abanyarwanda bareshya, ni uko abanyarwanda bose bahura bakaganira, ni uko abanyarwanda bababarirana, ni uko basasa inzobe. Yewe icyo kinyarwanda cyo gusasa inzobe kera sinari nkizi. Ni umwami Kigeli iryo jambo warinyigishije ndarifata kandi nasanze kuko ari ikintu gikomeye cyane. Hari n'abandi bagabo bakuze cyangwa abagore n'ubu baracyahari turacyaganira, nubwo wenda dukomeje gushimbira ibyo kwibuka ariko nibyo dufite n'umushinga abantu tuhuje sinibe mbavuga ariko tuzasohora nawe mu gihe kitatinze. Dufite umushinga w'ubwiyunge bureba ingingo zose zishobora gufasha abanyarwanda kwiyunga, ariko nanone tutagiye ngo tujye kuvuga ko ibyakozwe mu Rwanda ari bibi. Hari ibyakozwe tugomba kubyemera. Abaturage ntibagitemana, abaturage barasangira barashyingirana, ariko rero hari byinshi bibuze byashobora kuzuza noneho ya 92% igahinduka 100%. Twe nicyo twimirije imbere, nicyo dushaka. Urakoze. Hanyuma Jean Paul Samputu, wowe ubona hakorwa iki kugira ngo ubwiyunge bwuzure ndetse abantu ntibicane, ntibazongere kwicana kuba bagera ku rwego rwa genocide? Icyakorwa ni ukurwanya, ndabisubiramo ibyo navuze kuko nge nibyo nahuye nabyo bibi, ikintu cy'uryarya hakaba ukuri, kuvuga ukuri kuri nyako, noneho hakavaho n'ikintu cy'ubwoba. Hari ikintu cy'icyuba kiri mu banyarwanda njya mbibona hano hanze, ugasanga afite ubushake bwo kuba yakwiyunga na kanaka, afite ubushake bwo kuba yagarura urukundo, akaba yakongera kuganira no kongera gusabana na mwene wabo, ariko akagira ubwoba. Tukamenya kuvuga ukuri, tukamenya ku umuntu ntatinye, no akabagira abantu bitanga akakwitanga akamuti yewe ni bitanga sinzi reka nitanga wenda abandi nabo bazitanga. Hari igihe ukuri nanone gukomere ukakuvuga, nagiye nahisemo kukuvuga naragiye muri gacaca ndabivuga, narinzi ko hari icyo kuba nari niteguye no gupfa ariko sinapfuye, none ibyo biratungana birawa. Ariko kwari ukuri guhagarara n'uwakwiciye mugahagarara hariya bwa mbere udatinya, iyo bitaba sinzi ko urwo rukundo rwaje hagati yacu cyangwa n'abandi babonye urwo rugero bikabafasha, nta uremera ukuguruka gupfira icyo gihe bisaba sacrifice nta kundi. Hanyuma hari icyo wavuze ku kwiyunga, ariko noneho hari n'icyo bita kubabarira no gusabana imbabazi. Ibyo byo ubona byakorwa bite kugira ngo hashobore kuba iyo ntambwe iganisha muri rwa rukundo wavugaga? Nko kubabarira bishaka amahitamo, nta kundi, n'Imana irabidusaba, nta nubwo ibidusaba ahubwo irabidutegeka.
burugira bidutegeka ntibidusa iravuga ngo nimutababare ababagiriye nabi nadatomijwe ntazababarira kuko nta muntu n'umwe udakeneye imbabazi kuko nawe ubukene kubabarirwa mu rundi mu bindi noneho rero usabwa nawe kubabarira kugira ngo nawe ubabarire ibyo ngibyo byo ntabwo twabitindaho nuko gusa bitigishwa ngo n'abantu babimenye ubundi cyo mugomba gukora no gutanga ubuhamya bw'abantu babikoze nuko bitajya biba kenshi ngo ababikoze abo byahiriye murabona n'ibi bintu byateye abantu usanga bafite guhamuka nta kindi kibi kiza burya baje gusanga ubushakashatsi bwarabibonye usanga iyo ubabariye nihamuka rirakira umuntu akabyigisha akabyigisha urubyaro akabyigisha abatoya bikajya mu mashuri bikajya hose numvise na perezida bivuga nk'abacitse ku icumu ati nta kindi mufite ni ukubabarira nyine nibyo mushobora gutanga yabivuze neza muri disikuru nziza bene nka ziriya disikuru nizo zubaka kandi urubyaro rwacu ejo hazaza hashingiye kuri ibyo byemezo wafata nonaha byo kubabarira n'abagize nabi no bakareka kunangira imitima bagasaba imbabazi ni n'amahitamo rero ndagushimiye cyane Jean Paul Samputu nawe Jean Marie.